Yani now now. Hey Goku. Hey, aujourd'hui aussi c'est un autre jour. Musée, il est né ici moi. Ewe, niko huku kwa nmusele manyurongo ni ngurube. Ile nao kubishoboka. Ngurube ni ndewa ngurube nao wadumbi. Niko wanuro weniwe mbuzi. Ese ubundi ubu wamuzanye gute? Nakazanyiraga ko bakakadegedege kakana ariko nani ndikubwenda nduse. Umuzanye kiri muto. Karakana gatoya katoya kari ko kangunda cyane. Kuko kano karize kageze mu shuri ariko ngenda bunageze mu shuri. Yaciyemo. Kuvuga ngo kano wajyango ni muto kandi ari umukecuru. Oya naka koko kanje. Nakana kanje. Hey lemon parangui. Akanyanga mu mutaranda kakuro. Harya kira wewe wakoze ubukwera aya mafaranga nagaraboneka ufite nyashi kuri stoma hey lemon parangui ufite nyashi yewe ku Mihanda nago yabyoroshye reka dusubize ibihe inyuma aba bantu bafite amateka koko ngaho mwarafunzwe undabakurikiyeho ngatangiye kuzajya muherekeza mu rukiko nyuma za kubeshyerwa ko atwite ndavuga Miss Rwanda 2017 Iradukunda Elsa bavuga ko inda atwite ari ya Prince Kid mama wa kibyumva n'uwo munsi bamufunze kwihangana biranga ati biramufashe cyane umwana kubeshyerwa ngo atwite mutangaza bakuru bikavugwa bose bakabyararaza n'ukuri bafashe n'Imana bafashe rwose bambohorera umwana kuko birababaje cyane umwana kurara ku isi icyo gihe abenshi mu kubona ibiri hagati yabo ukabona byabarenze wa munsi wagize gutyo uragera bamwe bati ararongoye umusore wacu bari baramuroze ariko ntibyafata ararongoye ararongoye umusore wacu bari baramuroze ariko ntibyafata nawe nakuzuyaza akibona bataye ati nyuma umugeni barasohotse kidona umunezero ni wose ati ukobwa ingendo yawe yama mu bitekerezo byanjye ndakunda ukuntu umwenyura apfa nkahera kuri iyo nyifoto baza muri iyo micungararo ko atako ntagize ngo ndakwiyegereza iruhande hasi ubundi urabona neza uyu ari Iradukunda wawe ati kugira ngo mbibereke neza agafusha rukaruni wewe waba warize ariko ugacikiriza amashuri yawe cyangwa ufite diploma ariko itakwemera kujya muri kaminuza igisubizo ni Wisdom Academy tugane tuguhugure umwaka umwe gusa ubashe gukora kandidatire mu mashami yose wifuza tubagira kandi inama ku byo ushobora kwiga cyangwa wakora akazi kawe kakagenda neza career guidance tugane hafi ya station kuri Saint Famille cyangwa duhamagare kuri 0788 27 22 24 Wisdom Academy wow the future is now Ijyara umunezero koko eregani na na bamwe mu bamuherekeje bati
irango muri kubonamo iradukunda Elsa Miss Rwanda 2018 Megan ni mwiza Miss Rwanda 2019 yewe n'umunyamideli Kate Bashabe abenshi babifurije ibyiza gusa bati n'ukuri kw'Imana muzasaze nk'aba gusa nubwo biba bimeze gutyo ku mihanda ntidushobora kwiburira yagize gutya mbona ikinyamakuru Inyarwanda giteruye inkuru ifite umutwe ugira uti ngabo umwami yahaye amata nibo bamwimye amatwi ba Nyampinga babiri batashye ubukwe bwa Prince Kid na Miss Elsa ukibaza kuva mu 2014 kugeza mu 2022 ba Nyampinga b'u Rwanda dufite ni babiri magambo yanyu munwa wanyu irene reka tubahere kurusha da nta ukurusha cyakoze ubyiyumbwiriye Peter naye narazuzuye ndabona hano haruvuga bati uwo mushasha bati bati uwo mururu ari kugendera mu kigare murabizi byabaye byose haro kutumvikana ngo harimo ubugambanyi ariko ubundi wa mungane reka dusubize ibihinyuma Jory kwari igihe utigeze kugaragara mu kanama nyemuramaka ka Miss Rwanda cyagiye byari byagenze bite ni hatari preskite yaranyirukanye yaranyirukanye nakundi none se ko arakarima ke ariko ntago yanyirukanye kuko bibaho guhindura kana abanyemuramaka ariko nyamuneka nareke kunkura ku mugati no kuri hit none se abantu bati ko tumana Jory Prince Kid kugera mwingize cy'agakega kibi turabigenza gute nacyo yantwara turacyarubana mo naho nanshira turi kumwe tu none se ubwo ushatse kuvuga ko ari nayo mpamvu utaje no mu bukwe bwera ari jure umuntu karakuna sesengura n'ubuswa ko utse nk'uyu muvandimwe kubita kubita ni mwana parakwi n'ubuswa bwinshi cyane Jolie none se Yesu siyishwe n'abantu baba ndi yahumuraga maso baba ndi yagaburiye bashoye baba ndi yasuye maze baramubabaza we ageze ku musaraba amaze gupfa haza umuntu utagira umutima afata icumu yamaze kwipfira tanu buri barumva ari icumi kandi amaraso gavuye hano gagiye mu jisho ryahita areba kuko ni umwana w'Imana Ega twigarukire mu byishimo mujye Prince Kid we ariko byinagira ati harawashimishijwe n'uru rukundo ruri hagati y'aba bombi bati muze mwese tubyine tubyine muze mwese tubyine tubyine muze mwese tubyine tubyine muze mwese tubyine kuko uratashye ese reka nkwibarize harya uyu munsi tariki ya mbere irusororo barakora iki byo bitarese buse ndakeka mariage église religieuse eregani no go byoroye kuri mihanda ko mbibutsa ngomba namanukanye na Wisdom Academy. Wow, the future is now. Amazina yanjye nitwa Hirwa Redemptus. Kora subscribe umunsi, like, share na comment. Weekend twayitangiye, mukomeze muryoherwa nayo rwose.